Uje hano kumara iki? Gusa ubwo ngubwo wowe urambaza ikinzanye ntaranakugeraho mu bundi. Ego kumana y'ikabwayi, ariko se kamubwire, reba mu maso ariko. Kare bibaye ibirori bibi. Kuki wandebye mu maso? Okay, ngambwira. Irengagiza undebe gato, urabona ndi mubi cyane? Cyane nibaza nimba ahubwo ingagi zo mu gihugu bazizi. Nizere ko uri kubiganiriza. Ntabwo. Uri kw'Imana rwose, reka mubwize ukuri, buriya ntabwo ibyo bintu wabibona. Abonye bandera. Ushaka? Bose wongeye uzanye ikindi cyana koko? Gusa ibyo birakureba? Ako bose nawe bazaza ugabanya. Ariko ubundi uwo munwa uzagira umunwa kugeza Bose ryari? nawe jya ugabanya. Kugira hepfo wawe. Buri munsi bose we. Aho si ibyo birakureba? Ese noneho gikuye he none? Aho avuye ntabwo hakureba, ariko ubu reka mubwire rero, niba ushaka ko dukorana, sibyo, tukagendana, wikwivanga muri Ayawe mbwira ngo buri munsi wo. Kandi nzakwirukana. Ako bazaza bikangana kugira Nyamara inama. nzakwirukana, urangira inama y'iki? Ariko ubundi wowe n'umukozi wawe mufitanye ikihe kibazo? Nawe ceceka. Mbese uno mukozi ko yananiwe ntabwo- Singajya mana bose ngo nawe ubu. Ariko mana nkanjye wowe uri papa Ngaho wawe. ugenda, ndumva udashaka inama zanjye. Genda. Jya witwara neza mwana, utazari. Mugende. Ako sisabure cyane. Bose mugende. Bose yatanaguteriye shesha. Bose ni ibintu bibi. Bose yariguteye. We jyana. None se kuri isi unsubiza. Mwe uretse bose wenda genda. Genda. Uretse ndaza. Reka mitima amagarara ndihore. Bose yewe ngaratangira ngaza. Mute muteza ubundi yari yarambwiye ngo nongera kumubona nzahita ngira. Uretse. Alo, landlord. Ntuzi bosi ibintu yakoze. Azanye ikindi cyana inshuro kuva cyagiye, noneho amaze kurenzaho abandi icumi. Yewe ntabwo ubizi wowe, ahubwo ngwino bari kumwe mu cyumba. Banguka. Oya. Azanye icyana gifite nyashi. Ariko nanjye ndakibonye, ariko bosi nawe rero. Landlord nawe jya ugabanya ibintu, uzi bosi ibintu asigaye akora. Yego, asigaye azana buri munsi nta kiruhuka kumwahamagara ngo ajye ashyiramo kose. Abana noneho atari bumubabarire. Sinzi pe. Ngaho banguka, banguka bari mu cyumba. Sawa. God have mercy upon us. Bari mu cyumba. Arakica pe. Ahita akiruka. I want problems always. Cyangwa kumena. Mugende. Sha ko bavuga ubushize yari yahanze, ariko uyu munsi noneho ibintu mukoreye ni amateka. Ndakeka noneho azamenya ko ndi umuntu. Ubwo sinkufashe? Fashe ngiraneza. Ubu bintu biri guhumura ahangaha kivuze yuko ari gusa. Ako se kuba ari we nkaba mpakodesha, ni ukuvuga yuko waza no kuntegeka ibyo nkorera? Ariko ni mu nzu yanjye. Iyawe, ariko ubu ngubu ndakwishyura. Ubu se hajemo undi mupanga agasanga hano ukamwibira? Rero aba yagiye ngo nazanye umwana, ngo nagize nte, hari ikibazo kirimo kuba nakuzanye? Mwese namujyanye iwe, natwe tuzubaka mwana.